Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku igitero cya kabiri cy'umunyu i Rucuru. Ubwo Rwabugiri atabarutse i Bunyabungo bwa kabiri, abazungu baturutse muri Tanzania bamutumaho ko bazahurira i Sakara mu Gisaka. Rwabugiri abyumvise atuma abantu barimo Rwanyonga rwa Rwamasaro bajya kubasanganira. Bageze i Gisaka bahura nabo. Abazungu bababaza aho Rwabugiri ari n'icyatumye ataza ngo babonane nawe. Babasubiza ko icyo bazaga kuvugana nawe bakivugana. Abazungu babwira Rwanyonga bati mumubwire ko niba bishobotse azaza tukazahurira mu misozi y'umuriro. Rwanyonga araza asanga Rwabugiri i Kageyo ho mu Kingogo, amubwira ubutumwa bw'abazungu. Ati ngo muzahurire mu misozi y'umuriro. Ibwami basanga iyo misozi y'umuriro ari ibirunga. Ariko Rwabugiri atinda kujyayo ngo bahure. Hanyuma agiye asanga abazungu barahise. Abaza abaho igihe bagereye ku birunga. Bamubwira ko bamaze iminsi ariko bagiye. Rwabugiri abagenda mu kirari ntiyabashyikira. Nibwo aboneje atera Rucuru, ararwana aranesha, bahanyaga imyunyu myinshi. Ni icyo gitero cyiswe igitero cy'umunyu. Amaze kuhanesha yubakayo urugo rwaho bitaga i Buhindangoma. Icyo gice cya Rucuru arakigarurira, ahatanga abatware kugeza igihe atanze.